Ubushakashatsi bugaragaza ko 80% by'abagore n'abakobwa bagira ikibazo cyo kuribwa igihe bari mu mihango. Ese waba uri muri abo? Amazina yanjye nitwa Mutuyemariye Rachel, nkaba ndi clinical psychologist ukorera muri Mental Health Dignity Foundation. Kuri uyu munsi nabateguriye uburyo butatu umugore cyangwa umukobwa ashobora gukoresha agahangana n'ububabare igihe ari mu mihango. Uburyo bwa mbere ushobora gukoresha, urareba ahari umukondo. Umukondo uri aha. Urareba intera y'intoki ebyiri uvuye ahari umukondo, hanyuma uhakande ukoresheje musumba zose, hanyuma ushyigikize n'izindi ntoki uko ari ebyiri nk'uko mubona ndi kubigenza, hanyuma uhumeke, winjize umwuka mu mazuru, usohorere mu kanwa. Uburyo bwa kabiri noneho turareba intera y'intoki enye uvuye aho umukondo uri, uhashyigikize musumba zose, ishyigikiwe na zino ntoki zindi ebyiri ziyikikije, uhakande uhumeke byibura umunota umwe cyangwa kuzamura, winjize umwuka mu mazuru, usohorere mu kanwa kumwe tubigenze. Uburyo bwa gatatu turakoresha noneho ukuguru. Urareba aho igufa ry'ikirenge riri, hanyuma upime intera y'intoki enye uturukije aho igufa ry'ikirenge riri, hanyuma aha ngaha urasa nk'uwumva, urumva hari nk'akantu kameze nk'akanogo, hanyuma urahabyiringira. Iyo bibaye byiza ukoresha ino ry'igikumwe, hanyuma ugahumeka winjiza umwuka mu mazuru, ukawusohorera mu kanwa. Ndizera ko rero iyi myitozo mwabonye uko ikora, abagore n'abakobwa bafite ikibazo by'umwihariko cyo kuribwa igihe bari mu mihango, mwihatire kujya muyikoresha kugira ngo mwifashe, mwiyiteho. Ikindi kandi ushobora no kubibwira undi, ushobora kuba wowe wenda utaribwa ariko ukaba uzi mugenzi wawe uribwa, icyo gihe uramubwira ukamumenyesha imyitozo kugira ngo nawe yiyiteho. Dukomeze rero kwiyitaho, tubungabunga ubuzima bwacu bwo mu mutwe. Murakoze.